Ariko fande burano ubwo mumpfunze rero burange naje gusangisa ya chatarife ya pe. Ubwo sushatse kuvuga iki wa mujura we? We turakuzi uri ruharwa nta nubwo uzigera uva maho ngaho. Ariko fande buri urabizi wamfunga utamfunga. Nubundi ntaheza hise naje gusanga nta muntu wifurizo ndi neza wetse umujura wenyine kuri isi y'Imana. Niwe wifuriza abantu ikiza. Ye? Bongo iki? Kandi sashaka kwidefenda amafuti yawe. Ha, ariko jorije. Avavesha, imuntu njya gukomeranya. Ngapfa kumbwira numve. None se afande reba nawe nk'ubu ngubu. Abarimu babifuza ko abana bavuka ari abaswa kugira ngo babigishe. Abakanishi nabo babifuza ko imodoka z'abantu zapfa buri gihe kugira ngo babone ibyo bakanika. Abaganga nabo kandi bifuza ko abantu barwara buri munsi kugira ngo babone abo bavura. None afande umva igiteye ubwoba noneho. Abakora amasanduku bifuza ko abantu bapfa kugira ngo bajye babona abakiriye. Yewe afande noneho igisekeje kinateye ubwoba pe. Abapasiteri bo bifuza ko abantu bahora ari abanyabwoba kugira ngo bajye babona abo basengera. Noneho ikibazo mwebwe abapolisi ho mwifuza ko abantu bajya bahora ari abanyabyaha kugira ngo mubone abo mufunga. Ariko ushaje uzi n'ikindi gabanya amagambo ya cyangwa ufunge ukatire burundu. Yewe afande reka nkubwire akanyuma ubundi nushaka umpatire umfunge burundu pe. Afande rero buri abajura bo batandukanye n'abantu bose pe. None se umujura yifuza ko wagura imodoka kugira ngo abone hazakura rotoroviseri. Yifuza ko wagura televiziyo kugira ngo abone yazira. Urumva abajura nibo abantu bonyine ku isi bifuriza abandi iterambere. Ahubwo rero afande mbwira muri abo bantu bose urumva arinde wifuriza abandi ikintu cyiza. Baravu Joriji. Oh, birumvikana cyane rwose umuntu wifuriza abandi cyiza muri abo bose ni umujura. Kuko yifuza ko mwatera imbere akabona ibyo biba. We, ubivuze neza cyane rwose afande. Birumvikana pe umuntu wifuriza abandi neza ni umujura. Ahubwo ndi kwibaza impamvu nyiri muri gereza niba ninjye muntu wifuriza abandi neza. Nkanongera nkibaza impamvu waje mu kazi kifuriza abandi nabi. Nyamara ushaka wanyiyungaho ubundi nkakwigisha uko twiba. Nyagiso uraho iminsi myinshi pe. Amakuru yanyu se mumeze neza? Yewe urebye turaho tumeze neza nta kibazo pe. Nyagiso none se papa wari hehe? Yewe mwihangane rero papa wanjye ntaboneka ari muri dushe. Naho mama wawe se we namubona cyangwa nawe nawe uhari? Yewe ababyeyi banjye bose haba mama cyangwa papa bose ntabwo bari buboneke kuko bose bari muri dushe. None se Nyagiso nkaye nk'umwana w'umuhanga ukurikije igihe bagiriye koga urakeka bari buvemo nka sangahe? Umwanya muto mbe ntegereje. Yewe ntago mbizi pe. Ayiwe yewe igihe papa yansabaga vazeline nge nibeshye mu hasupaguru. Ayiwe you